yafashwe ku ngufu gatatu kose kandi n'abantu batandukanye kera akiri mutoya. Bahaye ikaze kuri Tugendane Rwanda TV Show. Uyu munsi rero ndaje ngo tuganire, hari hashize igihe tutaganira ariko tukaba turi buganire. Ndimo ndikorera imisatsi hano, ubuzima bwa ntabwo bworoshye, amasaro arahari n'ibindi byose umuntu akenera, ariko kubona umwanya biba ari ikibazo. Akanya kose mbonye naba ntetse, mba ndimo no mu misatsi yanjye ndimo kwisuka. Hashize umwaka narakase umusatsi wa wundi udefinije, ndiho ndagerageza kongera ngo ngutereke ngire natirere. Urabona yuko hano imbere namaze kuhasuka, sitire ni uko nguko imeze. Ubwo ndiho ndasuka n'inyuma aho ntabona, ntumbaze uko bimeze, ariko umuntu ahantu umuntu arimo gusuka nyine atareba akoresha intoki gusa. So uyu munsi rero nifuje kuza kuganira namwe, kuganira ariko ibiganiro turi bugirane mba nifuza yuko tubikuramo amasomo cyangwa se tubikuramo icyitegererezo cyangwa se ingero z'uko natwe dushobora guhindura ubuzima bwacu, kuko birashoboka pe. Hari umwana, nubwo ndimo mwita umwana, ni umumama ubu ngubu arubatse, afite abana bane, ariko impamvu mwita umwana ni uko muzi kuva kera twarakuranye, twarareranywe, bya bindi bavuga ngo gusangira akabisi n'agahiye. Nawe ari mu bantu twagasangiye pe, turaziranye kuva kera, kuva mu buto bwacu. Ni umuntu ntatinya kubabwira yuko nzi 99% by'ubuzima bwe. Murumva rero umuntu uba uzi ku kigero kingana gutyo, ubumuzi bihagije pe, ubumuzi bihagije. Mama cyangwa se n'umwana waciye mu buzima butoroshye, wabaye mu buzima butoroshye, ndabiza abantu bose baba bafite ubuzima butandukanye banyuzemo cyangwa se barimo n'ubungubu kandi butoroshye, ariko nawe ari mu bonzi babaye mu buzima bukomeye butaboroheye. Yafashwe ku ngufu gatatu kose kandi n'abantu batandukanye kera akiri mutoya. Yaguhise kubera inzara, yagenze amasaha 8 ajya ndetse ava no ku ishuri. Yakoze akazi kenshi, yageze aho akora akazi ko mu rugo, akazi gaciriritse ko mu rugo. Yakoze mu kabari, yakoze ibintu byinshi kugira ngo abe yabona imibereho, ariko washoboye kubuhindura. Ubu ngubu akaba ari mu buzima bwiza. Kuba ubuzima bwiza rero biterwa nyine n'uwo ubureba cyangwa se n'uwo ububayemo. Ariko kubera yuko nk'uko nababwiye muzi kuva kera, iyo ndebye mbona ubu ngubu ari mu buzima bwiza. Muti kubera iki? Hari ubuzima umuntu aba yaranyuzemo, byaba atari ukwigirira icyizere no kwirwanaho no kugira umuhate no kumenya icyo ushaka, gusenga ukarinda usaza nyine uri muri ubwo buzima. Iyo murebye ubu ngubu nkagereranya ubuzima bw'icyo gihe ndetse n'ubwo ubu ngubu abayemo, numvise nifuje kuba nabasangiza inkuru y'ubuzima bwe kugira ngo muyikuremo namwe amasomo, muyikuremo icyitegererezo, muyikuremo urugero, muyikuremo kwigirira icyizere, muyikuremo amasomo menshi ashobora kuba yabafasha namwe kuba mwahindura ubuzima bwanyu. Tuba tugamije kwigisha inshuti zacu zo kuri Tugendane Rwanda TV Show yuko burya mu buzima, nk'uko mpora mbivuga hano, yuko ubuzima ari urugendo kandi rurushaho koroha ndetse rukihuta iyo tugendanye kandi tukigira ku bandi. Nibyo ngibyo rero namusabye kugira ngo nyemerere inkuru y'ubuzima bwe, nzaze hano nyibasangize. Buri uko nzajya mbona akanya nkazajya nza nkayibasangiza, nkaba nifuza yuko nzajya mbabwira inkuru y'ubuzima bwa nkayicamo ibice bibiri,
Igice cya mbere kikaba ari igice nyine cy'ubuzima bwe bwa kera iyo mu buhungiro. Hanyuma igice cya kabiri kikaba icy'ubuzima bwe baje mu Rwanda nandetse kugeza uyu munsi ahari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu munsi rero ndatangira mubabwira, hanyuma tuzakomeza n'ibindi bice. Yitwa Mahoro, umubyeyi w'abana bane, arubatse, atuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Avuka mu muryango w'abana barindwi, akaba ari umwana wa gatatu. Ababyeyi be kimwe n'abandi Banyarwanda, amateka yabaye mu gihugu cyacu murayazi, bahunze u Rwanda mu mwaka w'1959. Icyo gihe birumvikana Mahoro we yari ataravuka. Umubyeyi we w'umugabo cyangwa se ise umubyara niwe bahunganye iwabo akiri mutoya, hanyuma na mama we nabo bari batarashakana, bari bataramenyana, bose bahunze mu buryo butandukanye igihe kiza kugera, ariko bose nyine bahungira i Buganda. Igihe rero cyaje kugera, ababyeyi be baza guhura barashakana, hanyuma mu gihe umwaka w'1989 bibaruka Mahoro, aza ari umwana wa gatatu mu muryango wabo. Akiri mutoya rero ngo yari umwana uri aho uceceka. Ibi ni ibyo ababyeyi nyine baba baratuganiriye. Urabizi yuko umwana iyo akuze batangira kumubwira nyine kera ukuntu yitwaraga ko akiri umwana, ukuntu yabaga ameze. Nawe rero ngo yari umwana uceceka utagira utugambo twinshi tumwe tw'abana, ari naho havuye iryo zina ryo kumwita Mahoro, kuko yari umwana utuje ugira amahoro menshi uceceka utagira amahane. Iwabo bari batuye ahantu mu mashyamba, kuko bari aborozi, bari bafite inka nyinshi cyane. Abanyarwanda babaga muri Uganda murabizi, hari abantu wasangaga bafite inka nk'ibihumbi bingahe. Iwabo wa Mahoro rero bari bafite izo nka, ariko ahantu bari batuye ari naho twari dutuye ni hakurya y'amazi. Twajyaga twambuka y'amazi tujya kwiga, ariko ise akaba we yarabaga mu mujyi. Hari ahantu yigishaga mu mujyi aho hafi iwabo, ariko akajya aza rimwe na rimwe nyine aje mu rugo kubareba, kubasuhuza. Igihe rero Mahoro yari agejeje umwaka umwe, nibwo urugamba rwo kubohora igihugu rwatangiye mu mwaka w'1992. Mu gihe Mahoro yari agejeje imyaka itatu, ise nibwo nawe yatabaye. Mahoro ntabwo yibuka se neza, ntabwo amwibuka kuko yari akiri umwana mutoya. Ndetse icyo gihe nibwo ubuzima bwe cyangwa se ubuzima bwabo nk'abana bari batangiye kurerwa n'umubyeyi w'umumama cyangwa se umubyeyi w'umugore wonyine. Mu gihe se yari agiye ku rugamba, ubuzima bwabo bwarahindutse. Uko nzajya mbona akanya nzajya nzatuganire kuri iyi nkuru y'ubuzima bwa Mahoro, atari ukuyiganiraho gusa ngo birangirire aho ngaho, gusa tugamije no kwigiramo, gukuramo inyigisho zadufasha natwe mu rugendo rwacu rw'ubuzima. Ndabona rero imisatsi nirangije. Mutubwire rero muri comments niba mushaka kuzakomeza kumva ibindi bice bizakurikiraho by'ubuzima bwa Mahoro. Tuzakomeze tubuganireho n'ubutaha, uko tuzajya tubona, uko nzajya mbona akanya nzajya nza hano mbaganirize ku buzima bwa Mahoro. Njyewe mufata nk'urugero rwiza kuri jye, mufata nk'igisobanuro mu by'ukuri. Iyo bavuze yuko ibintu byose mu buzima bishoboka, niwe numva niwe mbona, nkamufata nk'icyitegererezo kuri jyewe. Ubuzima ni urugendo, kandi rurushaho koroha ndetse rukihuta iyo tugendanye kandi tukigira ku bandi. Nakoze cyane rero kubana natwe munsi, naho utaha Imana ibarinde.